hari saa 2 za mu gitondo tariki 28 z'ukwezi kwa karindwi uyu mwaka. Inkuru y'akababaro yageze mu biro bya perezida. Ishuri rya Kapiteni Ibrahim Traoré yizeho ryari ryatewe. Abanyeshuri 5 barishwe. Hari hakiri mu mwijima ubwo telefoni yihutirwa y'umutekano yasonaga. Mu rugo rwa perezida Kapiteni Ibrahim Traoré, amaso atarafunguka neza yafashe telefone n'ijwi rituje, maze yumva minisitiri w'umutekano avuze ashidikanya ati, nyakubahwa perezida, bateye ishuri, bafasha abana. Mu mwanya muto ntiyigeze yinyeganyeza, yarebye hasi, amaso ahanze ku butaka, ahumeka gahoro kandi yitonze. Nyuma arahaguruka akura ikote ku ntebe yari yicayemo. Imodoka za convoy zirimo abasirikare zitangira kwerekeza mu muhanda w'ituze wa Ouagadougou. Mu bitekerezo bye ntihari politike cyangwa ingamba z'umutekano gusa, hari abo bana 7 ubugingo butagifite kirengera, bwatandukanyijwe na bagenzi babo, bukururwa mu mwijima n'abantu bitwikiriye udupfukamunwa, biyumvamo nk'abami b'isi. Video y'ibyabaye yari yamaze gusakara kuri internet, abana barira, amasasu, umwotsi, hanyuma agace kose gacikamo igikuba kidasanzwe. Umugabo wambaye ingofero y'umukara yavuze mu ijwi rituje ariko ririmo agasuzugura ati, miliyoni 50 z'amadolari y'Amerika mu masaha 72 gusa, bitabaye ibyo barapfa bose. Mu cyumba gitegurirwamo intambara, raporo y'ibyabaye yari yashyizwe imbere ye. Ikarita y'akarere iri mu tudomo dutukura tugaragaza ibikorwa by'iterabwoba, amafoto ya kamera y'umutekano y'ishuri, amashusho y'ibyumba by'amasomo bifite amaraso, ibizingo by'amasasu ku kibaho n'ubutabo tw'abanyeshuri twanduye. Umwe mu basirikare bakuru ba Kapiteni Ibrahim Traoré yagize ati, bisha abarimu 2 imbere y'abana. Undi arongera ati, barasaba ko amafaranga yoherezwa kuri kompanyi yo muri Amerika. Twakurikiranye dusanga ishingiye ku mashyaka y'abagenge yo muri Los Angeles niyo asanzwe afasha imvururu muri Mali, Niger, none yageze na hano. Ibrahim Traoré yavuze mu ijwi rye rikomeye ariko rito cyane, yagize ati, ntitugiye kugura abana bacu, turi basubirane mu buryo bwa vuba na bwangu. Yabwiye abasirikare bakuru gutangira operasiyo, asigarana n'umujyanama we wa hafi. Yarebye hanze asanga izuba ritangiye kurasa, rimurika ku murwa mukuru. Atikanga aravuga ati, ibi si ikibazo cya ruswa n'intambara, bikururiye urupfu rwabo. Hagati aho mu ishyamba ryo ku mupaka wo mu majyaruguru y'igihugu, abana 7 bari bicaye begeranye mu nzu y'agateganyo ikozwe mu biti n'ibyuma. Imyenda yabo yari yanduye, bamwe nta nkweto bafite, bose bafite isura yabo ubwoba bwamaze kurenga. Umuhungu mukuru w'imyaka 12 afashe ukuboko k'umukobwa muto wari udatuje, yaramubwiye ati, ntugire ubwoba, musaza wanjye ari mu gisirikare, baraza kuturokora kandi bagomba kuza, ndabizi. Abagizi ba nabi bazengushwaga aho nk'imitwe y'imbeba mu mwijima. Umuyobozi wabo witwa Kewani yavugiraga kuri telefoni y'icyogajuru. Babonye ubutumwa, perezida yarakangutse, bati, turategereza, naramuka atishyuye turica umwe ku wundi kandi tuzabikora live imbona nkubone. Ouagadougou, Ibrahim Traoré yari mu nama y'ibanga n'abashinzwe ubutasi. Umwe mu basesenguzi wize muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika asobanura, iyo kompanyi Greatest Solution ni ikinyoma, amafaranga anyuzwa muri banki imwe i New York, indi muri Cayman Island. Yagize ati, ibi si iterabwoba risanzwe, nyakubahwa perezida, ni intambara y'imari, n'agatsiko mpuzamahanga kagutunza agatoki. Ati, barashaka kudusenya, badutera ubwoba, badukanga kuko twanze kubayoboka, ariko ntibizabashobokera igihe cyose ngihumeka. Yahamagaye umuyobozi w'igisirikare cyihariye, amusaba ko nta myambaro y'akazi bakoresha, nta kimenyetso na kimwe. Agira ati, mugarura abo bana bose bakiri bazima. Mu rukerera, inyubako ya perezida irimo amatara akaze, icyumba cy'intambara cyuzuye umwuka w'igitutu. Amaso ya Kapiteni Ibrahim Traoré yari atuje ariko atwikirijwe umuriro w'uburakari mu nda. Hanze isi ntiyari izi ko umwijima w'akaga uri gukwira mu mutima wa Burkina Faso yose. Bamwe mu bajyanama be basabaga kwishyura ako kanya abana bakizwa, abandi bakaburira ko iyo nzira izatuma amaraso ameneka kurushaho. Perezida yabumvaga bose atavuga, yibwira ko kwishyura ari ukwishyira mu biganza by'abakoresha ubwoba nk'intwaro. Icyo gihe umutwe w'ubutasi wa Burkina Faso usobanura wavuze ko abo bantu atarabiterabwoba gusa, ahubwo ari abagatsiko k'amabandi mpuzamahanga gafashwa n'abanyapolitike b'abanyamerika b'inyangamuntu. Aya mafaranga byari urwitwazo, intego yari ugusenya ubutegetsi bwa Burkina Faso. Ijwi rya perezida ryarangiriye mu gukomera, yagize ati, ntabwo tuzabyemera nta na rimwe. Ubwo iri banga ryahishurwaga, icyumba cyari kirimo abayobozi cyaracecetse. Ibitekerezo bya Kapiteni Ibrahim Traoré byarihutaga cyane. Umwanzi ntiyagumye mu mipaka y'igihugu cye gusa, ubu yari mpuzamahanga w'igihugu kandi ufite imikoranire ikomeye. Igisubizo cye cyagombaga kuba cyihuse, gitekerejweho neza kandi kitanyeganyezwa. Yarahagurutse n'uburakari mu maso ati, ntituzagirana ibiganiro n'abagizi ba nabi bakinisha ubuzima bw'abana bacu. Tuzarwanira abana 7 b'inzirakarengane ndetse n'ejo hazaza ha Burkina Faso. Ayo magambo ye yaremereje icyumba, asa n'indahiro y'icyubahiro yasakaye mu nzu yose. Amabwiriza yahise atangwa ako kanya, ingabo z'umutekano zashyizwe ku itegeko ryo kuba maso. Imyiteguro y'ibikorwa byo kubarukora yatangiye gukorwa mu ibanga rikomeye. Kapiteni Ibrahim Traoré yagaragaraga nk'ufite ububasha budasanzwe, bakuraga imbaraga mu kudatezuka kwe.
nyamara mu bitagaragara hari indi mbarutso mbi, ibihuha byo gutakamba k'ubutegetsi bw'igihugu bwari burimo guca ruhande. Bamwe mu baminisitiri batewe ubwoba cyangwa bamunzwe n'inyungu zabo bwite bageragezaga mu ibanga gusaba ko amafaranga yishyurwa kuri izo konti biteze ko byabarinda mu nyungu zabo, ariko bigashyira igihugu mu kaga. Ubu gusa nk'ubugambanyi bwashoboraga gusenya ubumwe bwari bukenewe kurusha ikindi mu guhangana n'iki kibazo mu gihugu hose. Mu mwanya w'ituze, perezida yahamagaje inshuti ze z'ukuri aziburira ko abagambanyi bazamenyekana kandi ubutabera bukihuta. Yagize ati, umwanzi wacu yambara isura nyinshi ariko nta n'imwe izadutera kugwa, nta n'imwe izadutera ubwoba. Mu gihugu abaturage bagumanye icyizere ariko bafite impungenge. Inkuru y'iyibwa ry'abana yasakaye nk'umuriro, izana umujinya n'ubwoba. Ababyeyi barariraga kubera abana babuze, imiryango irasenga, hanategurwa amasengesho rusange. Iminsi yakurikiyeho umutwaro wa perezida wakomeje kuremera, ariko umuhate we urushaho gukomera. Kuri we ibi ntibyari ikibazo cya politike gusa, ahubwo byari intambara yihariye yo kurwanya umwijima, guharanira ubugingo bw'igihugu n'ubuzima bw'abarushwa kurushaho. Iperereza ryari nk'urujya n'uruza rudafite aho rusohokera. Abashinzwe ubutasi bagiye bagaragaza ibice by'urusobe rw'imikoranire mpuzamahanga. Abana ntibari mu maboko y'umutwe w'iterabwoba gusa, ahubwo bari mu gice gito cy'ihuriro ryambukiranya imigabane. Kompanyi yari kwishyurwa ayo mafaranga yari y'ikinyoma gusa, igenewe kunyuzwamo za miliyoni biciye mu nzira z'ibanga zidashobora gukurikiranwa n'amaso y'ubutabera. Umutima w'iri huriro wari Los Angeles muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Itsinda ry'ubutasi ryahise rimenyekanisha agatsiko kazwiho gukoresha ubugome mu gucunga ibyahishwe munsi y'umujyi. Ako gatsiko kari mu bucuruzi bw'ibiyobyabwenge, intwaro n'icuruzwa ry'abantu. Kakaba kari gafite kandi imikoranire n'abanyamahanga n'amabanki y'inyangabirama babakingira ikibaba. Kapiteni Ibrahim Traoré yamenye ko umwe mu bayobozi b'ako gatsiko yari amaze gufatwa n'inzego z'ubutabera za Amerika, bigahungabanya ibikorwa bikomeye by'ako gatsiko. Igisubizo cy'ako gatsiko cyabaye nk'amaraso, ishimutwa ry'abana n'ihungabana rya Burkina Faso. Intego nyamukuru yari ukugusha ubutegetsi bwa Kapiteni Ibrahim Traoré mu gucikamo ibice no kumukura ku izina biciye mu gukwiza ubwoba n'umuvurungano mu gihugu. Mu biro bya perezida, iyo nkuru y'uko umwanzi ari mpuzamahanga yakubise nk'inkuba. Ibi byari bisobanuye ko urugamba rutari rugikorerwa mu misozi ya Burkina Faso gusa, ahubwo rwasohokeye mu nyubako ndende z'imijyi y'Uburayi na Amerika. Iyi yari intambara nshya ikinwa n'amafaranga, imbaraga z'inyuma n'iterabwoba. Inzira z'amafaranga zari nk'urusobe rugoye ruciye muri banki zifite isura nziza ariko zibitse ubucuruzi bw'ubugome gusa. Ibimenyetso byagaragazaga ko bamwe mu bakozi bakuru ba banki aribo bari bategetse iyi gahunda y'ubugome. Kuri Traoré ibi byari nko kubona umwanzi ukomeye ariko bikamuha n'intwaro nshya, kumenya aho urugamba rugomba kujya. Yahamagaje inama y'ibanga agira ati, batekereza ko bashobora kuduca intege baduteye ku bana bacu. Bizera ko amafaranga n'imbaraga bizatuma twicecekera, ariko baribeshya. Tuzabaca ku isoko ryabo ry'amafaranga, tunasambura ibinyoma byabo. Hagati aho kandi mu mfuruka z'umwijima za Los Angeles, abakozi b'intasi zikomeye za Traoré bari mu nzira zo kwinjira mu bikorwa by'ako gatsiko, gukusanya ibimenyetso no gushaka uko abana barakorwa mbere y'uko amasaha y'igihe ntarengwa arangira. Buri munota wari isiganwa n'igihe. Mu gihe imiryango y'abana bari bashimuswe ikomeje gutegereza mu gahinda kenshi, igihugu cyose cyakurikiranaga uru rugamba rwahuzaga ubugome bw'imihanda n'ubugome bucuruzwa mu mafaranga ku rwego mpuzamahanga. Kapiteni Ibrahim Traoré yagumye aho ahamye nk'umuntu umwe uhagarariye igihugu imbere y'inkuba ishobora kugisohorera byose. Kapiteni Ibrahim Traoré yamenye ko umwe mu bayobozi b'ako gatsiko k'abagizi ba nabi aherutse gufatwa n'inzego z'ubutabera za Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bikabangamira bikomeye ibikorwa byabo. Igisubizo cy'ako gatsiko cyaje kihuze kandi kinyamaswa. Ishimutwa ry'abana n'ikibazo cy'ubwoko bwa gisirikare cyarimo gututumba muri Burkina Faso. Intego yabo nyamukuru yari imwe, guhungabanya ubutegetsi bwa Traoré binyuze mu gukwiza ubwoba n'umuvurungano, bakamushyira ku gitutu ngo acike intege. Mu biro bya perezida umwuka wari uremerewe cyane. Inkuru yabo y'uko icyago gifite imizi mpuzamahanga yakubise nk'inkuba byasobanuye ko urugamba rutagikorerwa mu mihanda y'igitaka n'uduce tw'icyaro bya Burkina Faso gusa, ahubwo rwari rwarambukiranye rukagera mu nyubako ndende z'imijyi y'Amerika. Iyi yari intambara nshya, intambara ikinwa n'amafaranga, imbaraga z'inyuma n'iterabwoba. Inzira z'amafaranga zari nk'urujya n'uruza ruciye muri banki zifite isura nziza ariko zikorera mu bwisho, ubucuruzi bw'ubugome. Ibimenyetso byagaragaje ko bamwe mu bayobozi bakuru ba banki bari bafite imikoranire ikomeye, aribo bateje ibikorwa nk'ibi by'aka gatsiko. Kuri Traoré ibi byari nko kubona umwanzi ukomeye ariko bikamuha n'intwaro nshya kumenya aho urugamba rugomba kwerekeza no kurwanirwa. Hagati aho mu mfuruka z'umwijima muri Los Angeles, intasi za Burkina Faso zari zatangiye kugenzura bikomeye mu buryo bw'ibanga. Inzira yerekeza aho abashimuse bari bihishe yanyuraga mu ishyamba riremereye, ryarimo amayira y'uruhuri rw'inzira y'icuraburindi. Izuba ryari ritangiye kuzamuka,
ariko imirasire yaryo y'igihe cya mu gitondo yinjiraga bigoranye mu gisenge cy'amashami manini, inzira igasigara ari y'akaga. Urugendo rw'imodoka z'intambara zicunzwe bikomeye rwari rugizwe n'ingabo zatoranyijwe mu nzobere, zari ziteguye gukora ubutumwa abantu bake batinyuka kwemera. Mu maso yabo hagaragaraga ubukaka, amaso ahanze imbere, intoki zifashe ku ntwaro zabo. Kapiteni Ibrahim Traoré yari yabahaye amabwiriza akakaye, nta makosa bagombaga gukora. Iyi yari operasiyo y'ibanga igamije gusenya ibikorwa by'abashimuse no kubona amakuru y'ingenzi. Nubwo bari bazi ibyago byari bibategereje, imitego y'amasasu ahanitse, ibisasu byahishwe mu muhanda n'abamudahusha hirya no hino, ariko ishusho y'abo bana barindwi bari bagamije kurokora yabagumishagamo imbaraga zikomeye. Igihe cyose gisa n'icyahagaritse umutima ubwo igisasu gikomeye cyaturikiye munsi y'imodoka y'imbere kikayijugunya ku ruhande rw'umuhanda. Ubutaka bwose bwahungabanyijwe n'iyo mpagarara. Iyo mpagarara yahise ihitana abasirikare 3, abandi 5 barakomereka bikomeye. Ingabo zari zisigaye zahagaritse urugendo ziri mu gihirahiro, ariko zirakomeza nyuma. Ijwi ryageze mu murwa mukuru vuba. Mu maso ya perezida hagaragaragamo uburakari n'agahinda gakomeye. Yamenye ko ibi atari igitero gusa, ahubwo ari ubutumwa bw'iterabwoba. Nubwo morali y'ingabo yanyeganyejwe n'iyo mpanuka, ntibigeze bacika intege. Basabye ubutabazi bw'ako kanya n'indege z'inkunga. Ijoro ryari rikiri hagati, abana 7 bari bicaye hamwe mu mwijima, imitima yabo ihurizwa hamwe n'amagambo y'ubwoba. Mu maso wari umeze nk'ahari mukuru muri bo hagaragaraga ivumbi n'ibyuya, maze yibwirira abandi mu ijwi ryo hasi ati, iri ni ryo joro ryo guhunga. Bari bamaze iminsi bakurikirana uburyo abarinzi bakora, bibuka igihe hari icyuho mu burinzi, none bategura umugambi waje kubaviramo n'akaga gakomeye. Igihe urumuri rw'igitondo rwagiraga mu myenge y'ibiti byabo byaho bari bari, bafashe icyemezo. Ubwisanzure bwari hafi, ariko amahirwe ntiyabahiriye. Bagitangira gusimbuka mu ishyamba, urusaku rw'imbwa ruturutse kure rwahungabanyije gahunda yabo. Abashimuse bahise bongera kwishyira hamwe vuba. Amajwi y'ubwoba n'igitutu yakubise hejuru. Abana bariruka, buri wese agerageza kwisha mu bihuru no mu biti, ariko ubwoba bwabarushije imbaraga. Bafashwe umwe ku wundi, bose bongera kujya mu maboko y'abanzi. Umuyobozi w'iterabwoba wakongowe n'uburakari kubera ihunga ryapfuye yafashe icyemezo cyo gutanga ubutumwa bw'igitinyiro bukomeye. Yategetse ko umwana muto utarengeje imyaka 10 abohwa ku giti hagati y'icyanya cy'ishyamba. Abandi bana bategetswe kureba uko abo bagome bategura intwaro zabo mu ijwi rikonje kandi ritagira impuhwe. Umuyobozi yemeje ko amaherezo yabo azerekanwa ku isi yose. Ubutumwa bugenewe umuntu wese wagira ubutwari bwo kubarwanya. Amasasu yaraturitse, urusaku rwayo rusakara mu ishyamba nk'ikimenyetso cy'ubugome gusoza ijoro ryari rimaze kurimbura ibyiringiro. Abo bagome basakaje amashusho yicwa ku buryo bw'imbona nkubone, bayohereza ku butegetsi bwa Burkina Faso. Mu ngoro y'umukuru w'igihugu icyumba cyahise giceceka ubwo ayo mashusho mabi yagaragaraga ku rubuga. Mu maso y'abari bahari habaye imihondo, abari bahumeka bahagarika umwuka. Kapiteni Ibrahim Traoré yakomanyije ibipfunsi, uburakari n'agahinda byarwaniraga mu mutima we, ariko munsi y'ako gahinda hari umuriro w'ubutwari. Ubugome ntibwari kumucogoza cyangwa bumwambura umuhati wo kurangiza iyi ndoto mbi. Hanze igihugu cyose cyarababaye, ariko nanone kirahaguruka. Ibi byabaye byakanguye abaturage, bikurura imyigaragambyo n'amasengesho hirya no hino mu gihugu. Amajwi ya perezida yasamiranaga mu bitangazamakuru, ariko nk'indahiro ikomeye nk'icyuma, ati, bazishyura ibyo bakoze byose kandi tuzagarura abana bacu. Iryo joro ry'amarira ryabaye ihinduka rikomeye, rikibutsa igihugu uburemere bw'uru rugamba, kandi rikaba ikimenyetso cy'ihamagarwa nta washoboraga kwirengagiza. Muri aka kanya ari wenyine mu cyumba cye kibanga, umutwaro w'isi wose wamukandagiye ku bitugu. Kapiteni Ibrahim Traoré yicaye ku ntebe y'uruhu ishaje, yarebesheje umutwe hasi, amaboko afasha akomeye nk'uhagaritse imbaraga zisigaye. Uwo mwanya nibwo bwa mbere kuva iyi ndoto mbi yatangira ikinyoma cy'ubutwari cyasandaye. Amaso yasutse amarira y'ituze, mu mutwe we hagarukaga isura y'abana 7, amaso yabo yuzuye ubwoba, amajwi yabo yuzuye ibyiringiro n'iherezo ribi ry'umwana wari wishwe kandi kuri kamera. Umutwaro w'inshingano wari kumwica, umutwaro umuntu wari wese adakwiriye kwikorera wenyine. Ariko hagati y'umwijima hasohotse urumuri rw'ubutwari, nubwo ikiganza cye cyari gisa nk'igihuzagurika. Yarazi neza ko atari inshuro ya mbere ahura n'ingaruka z'ubwitange. Ibi byo ntibyari kumutsinda. Yatangiye gutambagira mu cyumba yisubiriramo amagambo y'ihumure yari agiye kubwira abaturage be ati, turi benshi kurusha ubwoba. Yihamirizaga mu mutima, abana bacu bakwiye ubutabera, nta na rimwe nzaryama ntahembera umutekano. Uwo mwanya wari intsinzi y'indahiro yikoreye ubwe n'igihugu cye ku kiguzi icyo ari cyo cyose. Yari kurwana akoresheje imbaraga ze zose. Intambara yari ikiri ndende kandi inzira iri imbere ikaze, ariko yari agiye kugumaho nk'umurinzi hagati y'abaturage be n'umwijima. Ijoro ryari ryamugejeje hasi cyane, ariko ryari ryamuhanze mu mutima, umutima w'ubutwari uruta uwo yari yarigeze kugira mbere. Yari intwaro, ingabo n'icyizere bya Burkina Faso, kandi ntiyashoboraga gucogora. Umuyaga ukonje wahuhiye mu marembo manini y'ingoro ya perezida,
ugendana n'amagambo y'uburiganya yinjiriye mu mabanga. Yakomeje kuvuga mu ijwi rituje ariko rifite imbaraga ati, ndabizi ko ibi byose wabikoze wizeye ko nta muntu uzabimenya, ariko ubu ukuri kuragaragaye. Ibyo wibwiraga ko ari ibanga nibyo bigeze imbere yanjye. Watekerezaga ko uri hejuru y'amategeko, ariko uyu munsi uhagaze imbere y'ubutabera. Mamadou Sankara wari usanzwe wizeye ko afitanye umubano udashobora guhungabana na perezida, yahise atakaza icyizere cyose. Niwe yabwiraga muri ako kanya. Mu maso ye hagaragaraga ubwoba butavugwa. Amaguru atangira kugenda nk'uwabuze imbaraga. Abasirikare babiri binjiye vuba baramwegera, bamufata mu maboko, bamwereka umuryango w'icyumba cya perezida, maze bamwinjizamo. Mu nzira yanyujijwemo, abantu bose bamurebaga ntibemere ko ari wa mugabo wigeze kuba intwari mu maso y'abene igihugu. Kuri uwo munsi icyubahiro cye cyari kimaze gushwanyuka nk'ikirahure kimanutse hasi. Nyuma y'iminota mike itangazamakuru ry'igihugu ryatangaje inkuru ikomeye. Mamadou Sankara yatawe muri yombi azira ruswa, uburiganya n'ikwirakwizwa ry'umutungo wa rubanda mu nyungu ze bwite. Abarimo gusoma ayo makuru bose batangiye kwibaza uburyo umuntu wari waratorewe icyizere cy'abaturage yashoboraga gukora ibisa n'iyo nduru. Ibirenze ibyo, yari ukuriye bya byihebe byashimuse b'abana. Bamusabye guhita abisaba kurekura abana vuba na bwangu. Hagati aho ingabo zagombaga kujya kuzana abo bana zategetswe n'ibyihebe kuza nta ntwaro zitwaje. Ariko inyuma gato mu birometero bike cyane, za ngabo zari zoherejwe zahise zataka ibirindiro by'ibyihebe baharasira 11. Hapfa n'abasirikare babiri ba Burkina Faso b'abakomando. Perezida Traoré yicaye mu biro bye areba hanze y'idirishya, amaso ayahanga kure, yibwira ko urugendo rwo guharanira igihugu kigendera ku kuri n'ubutabera kigeze ku yindi ntera. Yari azi neza ko ibi ari intangiriro gusa y'urugamba rurerure rwo guca ruswa no kurengera abaturage. Ku baturage ba Burkina Faso, uwo munsi wabaye ikimenyetso cy'uko nta cyaha cyaba gikomeye cyangwa uwagikoze ari indi. Amaherezo ukuri kuzahagarara hejuru ya byose. Mu mateka y'igihugu, izina rya Mamadou Sankara ryibukirwa ku kuba icyizere no kugwa ahakomeye, naho irya Ibrahim Traoré rikibukwa nk'iry'umuyobozi wahagurutse agaharanira ukuri n'isesekara ry'ubutabera.